yarazi impamvu nk'urumogi uribaza gukunda umukobwa uzi kwa nk'urumogi yarazi impamvu nkina karate yarazi impamvu ndaka niga ndagakoboye kaga turabasoje tubahaye ikaze mwese mukomeje kucyana ibiganiro bya Yawe TV aho muri hose reka ngushimire wewe wakoze subscribe kugira ngo uje udukigikira hanyuma wowe utarakora subscribe ewana turashaka kujya uyikora kugira ngo uje udutera inkunga hanyuma rero ni Ange ugarutse nkuko bisanzwe narababwenza ngenda mbazana abantu bagiye batandukanye abahanzi abaririmbyi abapasti ndetse n'abantu bagiye batandukanye bitewe n'ibyo tujye kuganira nkuko muri kubona kuri kamera za Yawe TV ndi kumwe n'umu nabyita ko ari umujene n'urubyiruko yikose n'urubyiruko ariko agiye kutwibwira muramumenya benshi bagiye bamumenya ku bitangazamakuru bigiye bitandukanye ikatumuhikaze murakoze cyane mu bintu bya mbere binsekeje n'ukuntu uvuze ati n'umujene n'urubyiruko mu gihe mfite imfura mu ngana yego bite n'ukuntu garagara bite n'ukuntu garagara n'isugura ratajya kongara kandi uzi ko uvuga ngo yeah, ubundi ntabwo imyaka cyangwa se ntabwo sinzi ntabwo ushobora kurebera umuntu muri apparence ye ngo ushobora kumenya afite imyaka ingahe ari mu kihe kigero se namushyira mu bajene mu bashesha kanguhe mu ngi wamushyira ariko Eliane ndu umugore mfite abana bane abona nakuye mu nda abondera aboni benshi barakiyongera sindamenya umubare wabo imfura yanjye ifite imyaka 15 kwa kabiri ku mwaka utaha arabujuje 16 yego hanyuma rero Eliane tugiye ku buzima busanzwe cyangwa se bw'abantu bagiye bamama mu buzima busanzwe batubwiye kuri umudamu ufite abana afite umugabo watubwiye ibyo waciyemo watubwiye uko bimeze uko biri kose ufite experience ndetse n'umuvuga butumwa turagira ngo tuganirize ku ngo z'iki gihe muri uno mwaka ubushakashatsi bwakoze bwavuze yuko ingo 330 ingahe nago nibwo kumubare ariko ni 300 zirenga muri uyu mwaka zasenyutse kandi izo ngo ahakoze ubushakashatsi bavuga ko izo ngo nta mwaka numwe n'amezi 10 ashize zibanye ese ubona ari iki gituma ingo muri iki gihe ziri gutsenyuka cyangwa se ziri gutuma zitabane igihe kirekire uyu munsi hari ikintu cyateye kitwa uburinganire mukuri jewe iyo nsubiye kureba kuri government ntabwo uburinganire yari ibuzanya ari bubi iyo yari zikwizanya ikintu cyiza kije gufasha abashakanye gufasha kuvuga ngo umwana w'umukobwa ajye ku ishuri umwana w'umukobwa niba ashaka kujya mu gipolisi akijyemo neza niba ashaka kujya mu gisirikare akijyemo nta wumuvuga nta wumuseka umwana w'umukobwa niyiga yige neza uburinganire ntabwo bwari buje gukuraho ijambo kuri cyangwa se ntabwo uburinganire bwari buje kwambura titre abantu abenshi rero babufashe nabi n'ijoro nahoze mvugana na basaza banje harumwe twarimo tuvugana yara arima arubaka arima aragura ibibanza yubaka nanye arangije avuga ati reka nduhira abandi sha ati reka nduhira abandi ubu ndimo ndubaka bazaza bajye bambwira yuko aha ngahari iwe undarangije aravuga nambe nanjye namushatse ntaho ndagira ubu tuzafatanya kuhashaka nanye ndabwira nti ibyo byose biterwa n'imirambagirize yawe nurambagize isiha uzashaka isiho nurambagize umugore uzazana umugore ni kibabaje kimwe mujya kijya kinabicira namwe ntabwo muri bo mushaka wa mwana w'umukobwa ufite ndangagaciro za kirazira ntabwo murashaka wa wundi ugaragara cyane uzi kwisiga neza uzi gukubita ibuno hariya uwo si umugore warashaka kubimukorera ariko we ntashaka kubikorera uwo musaza nyondi wamubwiye ngo jyewe tuzabishakana yashatse umwana nareze yabaga iwanjye mu rugo mama we ni marene wanje nkiri mu baporo niwe wambyaye imbatizwa nyuma yaho umwana nyinaza nka murumuna wanje aza kubi wanje ndamurera arakura arangiza kwiga muhakaza arankorera muri kwa kunkorera sinzi niba musaza njye aratangiye kumurambagiza akiga niba aratangiye kumurambagiza nkorera icyo nzi nuko ubu narabashyingiye n'umugore n'umugabo ariko ni wa mwana yaba we yabi wabo yaba n'ababyeyi be niba ababyeyi bagifite umuco nyarwanda niba ababyeyi bicara bakabaza umukwe mwaramutse mute niba ababyeyi bakibaza ate se umwana ameza ate umwuzukuru ntabwo bakunda kumubaza umukobwa wabo cyane ahubwo babibaza umukwe wabo uwo muramukazi wanjye kugeza n'uyu munsi amfata nka mami we akantu kose karamubera kambaza ati mami ko mbona John bimeze gutya nkora iki nkamugira inama ntibigenze gutya
ku buryo bituma ntanduru ziba mu rugo bituma niba musaza wanjye yari yaje wenda anameze nabi umwana akambwira ati mami atuko mbona jone aje bimeze gutya mbigenze gute nkambwira nti bigenze gutya cyangwa se akanabaza mama bizafasha bari abantu uko ari babiri kubaka neza kuko umwe yiyumva wabo wundi umugabo yiyumva wabo umugore umugore yiyumva wabo umugabo ariko uyu munsi ngo dufite ntabwo umukobwa ashaka kumva iwabo w'umugabo nta nubwo ashaka kwiwabo w'umugabo kumugabo we amenye iwabo kubera iki there is behind ashaka guhisha ntashaka ko umugabo namenyerana n'abantu biwabo bazambwira story y'umugore we nkangeri yane crema yawe rwa story yange gute kwibyinjima nabyivugiye sibyo ababyeyi banje uyu munsi hari ikintu cyo gitangaza abantu uzi ko abantu benshi bazi ko ndumukazana wa mama kubera iki mama ni best friend wa crema kurusha jyewe basaza banje n'ubu tuzanye na musaza wanjye n'umugabo mu modoka kukinguye porta yibonye binjiye bangejeje hano we na musaza wanjye biciriyeho ubuse turi kumwe ku buryo nacunga ibyo umugabo wanjye ari buganire na musaza wanjye ubwo se hari icyo nahishe ntiyakimenya bivuze ngo ikintu cy'ambere ni babanze bakuru ubwo busekere bwabo hagati yabo niba urambagizanya n'umuntu mubwiza ukuri ku buzima bwawe kose amenye karite na defo amenye uruhande rwawe bavuga gute mu kinyarwanda côté fort na côté faible sibyo amenye ngo ahangaha haramugora ariko ahangaha hagera gute arahashobora bizatuma hamwe hakugora agufasha rero ntabwo uyu munsi mu rushako bagishaka ngo umugabo amenye background yanjye ntabwo umugabo agishaka ngo umugore amenye background ye hari nabahishana babyeyi nacyo uyu munsi kirahari umuntu nkuko umwe ababana mbarera nk'abashyingira maze gushyingira abana b'abakobwa bane ntambikwa nkahabwa igiseke umugabo njye akambikwa ingofero wenda ni wabo bakaba bicaye nabo bagahabwa ibindi ariko nanjye nkabihabwa uwo mwana w'umukobwa niba ararerewe wanjye ugasanga umwana ntashaka yuko umugabo wamenya ko hariya mu cyara ari iwabo agashaka iwanjye habari ho hagaragara mu mujyi habari ho hamenyekana ese umunsi yahuye n'umubwira ubuzima bwawe urwo rugo ruzakomeza ugasanga hari abandi batipe mwari mwarakundanye mwari mwararyamanye bakabwira umugabo bakazahura n'umugabo wawe wenda niba nabizi ko ari umugabo wawe kuko warabihishe ibintu byawe byose wabigiza akabanga noneho bakaza ukanabacaho wenda utanabizi ko baraho baba tipe agatabasha uri umukobwa naramuriye siko bavuga shaura mutipe uri umukobwa naramuriye ari babatiza uru noneho umugabo wawe kandi yicaranye nabo bagatavuga nibyo se gatavuga ati uzukunuri atanga ngenze ngo nyinshi zisenyutse kubera iyo mpamvu umugabo agatavuga ati reka sha undagatamugira ati niba ugira ngo ndakubeshya nawe uzamusabe n'ikimenyimenye afite ikimenyetso iki n'iki n'iki kandi umugabo akaba abizi koko kugifite none se ntumwambarira ubusa wari waramubeshye ko wenda wafashe sheri nafashwe ku ngufu ahuye noneho ndabamuha ibimenyetso barenze umwe hita umbwira urwo rugo rwakomeza umugore wawe wagize gutya amenye agatipete hariya wigeze kurya nawe kandi kamuha ikimenyetso gifatika urwo rugo rwakomeza hari ibintu byinshi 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 ubundi nabwe ngo kugira ngo urugo rubu rugo ruzima nuko abantu babanza bagakizwa nyagukizwa ntabwo igikene wari amadini menshi amadini menshi ntacyamaze amadini menshi ni nkuko dufite amafamiye menshi dufite abasinga batsobe ababanda bega abanyiginya abasiga abakibiki ibyo byose birahari ariko ntabwo byigeze bihindura kamere z'umuntu ntabwo byigeze bigarura umuco basi rero niba ibyo byose bituraniye nituve mu madini dukizwe njye nyamvuga ngo corona yaje yaziye igihe yaje kutwereka ko amadini atari yo dukeneye cyane ahubwo dukeneye imana cyane hari n'abanteye amabuye abarokore bene wacu ngo navuze ngo corona yazanywe n'imana yes corona yaje ari igisubizo ku mana kuko yaje gushyira ku karubanda ibyari bihishe uyu munsi utigiye kuri corona azarinda afata neze dukeneye ukuri dukeneye agakiza dukeneye gutinya imana kurusha gutinya abantu ubu kwihisha crema nkajya muri hoteli ngakora ibyo nkora ngasohoka ngataha ntacyo byahinduraho crema kuko icyamubabaza cyane ni ukubimenya ariko kutabimenya ntacyo byamuhinduraho kunyihisha akajya hari agakora ibyo akora ntacyo byamuhinduraho kabishwe ko gye warabizi ko nanabimenye naseka nkamubwira nti courage ngasigara nsenga nkabwira imana ngo niba ubona hari ariho bizima basi muhe munyenga ariko niba atariho bizima nkomereza urugo sibyo dukeneye agakiza rero
dukeneye kubaha imana no gutinya imana abantu benshi bakunda imana ariko ntibayitinya abantu benshi bakunda imana ariko ntibayubaha hari nabagiye ku mana nk'abagiye mu isoko mana ndashaka etaje mana ndashaka umugabo mwiza mana ndashaka amafaranga mana ndashaka imodoka ariko ntabwo ashaka ubugingo Eliane rero inama ntanga kuruta izindi niba ushaka kuzagira urugo rwiza banza utinya imana unakunda imana bizatuma unatinya guhemukira uwo mwashakanye bizatuma unatinya kubabaza uwo mwashakanye hanyuma ikindi gikurikiyeho na ntasiga ntavuze ikintu cyitwa communication ndatse uyu munsi ni kuwa kabiri gengera time table nigishirizaho kuwa mbere twigisha gusenga uburyo ki wasengera uwo muzabana cyangwa se uburyo ki wasengera uwo mwabanye yaba kiri mwiza cyangwa aramaze guhinduka akaba mubi ni gute namusengera ibyo byose tubyiga kuwa mbere ni gute na communicatinga n'umugabo mubi ni gute na communicatinga n'umugabo mwiza ni gute na communicatinga n'umugore mubi ni gute na communicatinga n'umugore mwiza ese ni gute na communicatinga n'imiryango yaho nashatse ni gute na communicatinga nabo dukorana cyangwa se n'abaturanye ibyo byose bigufasha mu rushako rwawe tubyiga kuwa kabiri kuwa gatatu twiga kurera abana hari uburyo abana bakeneye mu burere ntabwo kurera abana ari kugura yawurute kugura chocolate kugura ngo bringo ni bringo zindi pringozi pringozi nabwo kurera abana ari kubagurira ibikinisho byiza ntabwo kurera abana ari kubajyana ku gisenyi mu mazi kurera abana ni ukwicara ukababwiza ukuri ejo bundi hari umubyeyi wampamagara ambwira ati ko nshaka ko umwana ataha ntoyani hari ibyo nkimwigisha atoya ati ndamukumbuye nibyo birakureba hari ibyo nkimwigisha kandi wowe byari byarakoraniye ndekera umwana papa warampamagara ndimo ndategura urugo rw'umwana mama horo papa we yaraturiza arasekata ariko mama minyo ntiyego ko byabananiye nk'ababyeyi reka mbikore yes nuvuga ngo hari byinshi none umwana wanjye ejo bundi hari ikibazo yambaje ngo ariko ma ibi nibi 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 ubundi bimaze iki ndanye ndambwira rero minyoni haracyari igihe nkuko wakuze ukamenya ko kujya mu mihango bibaho ukamenya uko kumera amabere icyo bimaze ukamenya gucimya icyo ari cyo niko uzanamenya ngo ese iki niki niki gikorwa ryari cyangwa kimaze iki bivuze ngo etape par etape umwana aragukeneye kuva cyonka kugeza ashaje n'uyu munsi genda cyakeneye mama ndacyakeneye mabukwe ndacyakeneye inama zabo kuko hari byinshi bakindusha kuwa kane twiga management ni gute na managing characters zanjye kuko characters zanjye ndabizi ntago zihuye ni za crema ariko ni gute nazi managing ntizibangamire crema ese ni gute za crema zo nazi managing ntizibangamire zanjye ni gute ange duhuye nta mubangamira ni gute na watambangamira ibyo nabyo tubyiga kuwa kane ni gute imitungo ngezeho nayo managing ni gute nagerageza kumanaginga ibyifuzo byanjye kuko umuntu arifuza my friend uzi ko wifuza ukifuza no kuba president kandi bitashoboka sarigeze bigana politique ugasanga urifuza kwicarana na Obama kandi imagine uri ndese ariko ni gute na managinga ibyifuzo byanjye ni gute na managinga n'iby'inshuti zanjye ubu wamaze kumenya kumanaginga ibyifuzo byawe wamenya no kumanaginga ibya mugenzi wawe warugiye gusenya urugo ukamufashwa mu gina muto ya utinshuti yanjye bigenda gutya na gutya na gutya na gutya kandi ukagira amahoro uyu munsi mfite amatemo nyaje menshi cyane y'abantu banshimira warakoze kunyubakira wa hari nabambwira ati Eliya kuki waje narasenye koko nkambwira nti humura nshuti yanjye bizagenda neza kandi igihe kizagera mfite ningo nyinshi zimaze gusubira naza ari zimaze imyaka 20 10 5 2 bagasubira kwa gatano twiga imona ntuza bitsina yes kujya sini myororokere gusa imyororokere no gutwita no kubyararega ibyo ngibyo byigisha urubyiruko ahubwo abashakanye nabo hari benshi bazi ku imibonano mpuzabitsina ni ugukora sex ya yindi nyine babona hari muri filime uburyo bakwitwara bari kumwe mu ngo zabo uburyo wafata neza umugabo cyane uburyo wafata neza umugore wawe uburyo wafata neza umugabo wawe uburyo wamanaginga umugabo wawe ntazagira undi mugore yifuza uburyo wamanaginga umugore wawe ntazagira undi mugabo yifuza ibyo byose tubyiga kuwa gatano ntabwo tubyigisha online oya byo tubyigisha in box to nkagira nanone dufite group WhatsApp dufite group WhatsApp tubyigishirizaho tukagira nanone kwa gatandatu twigisha isuku no guteka hari benshi basenyewe n'umwanda akababona muri salon hasa neza abakozi bakoropye bageze gutari ko mu cyumba hari byarashize no kumubiri we umugabo atifuza no kumureba cyangwa umugore atifuza kumureba hari abagabo bakoramo amaso agize umugore ati icyo gihe bose yes ariko nanone n'umugabo nawe namenye iyo suku
kame mu wibangamira mugenzi wawe menya n'igituma ayo maso gisanuka niba ari n'uburwayi menye uko buvurwa ku cyumweru n'umunsi wo gushima imana no kubaza ibyo utumvise mu cyumweru cyose no guteka rero twigisha abagore guteka kuko ari abagabo benshi bavuga ngo njya neza iyo nagiye muri hoteli oya umukwiziniye wa mbere ku isi y'Imana agomba kuba umugore wawe n'umukiriya wa mbere ku isi y'Imana agomba kuba umugabo wanjye hanyuma rero ku kibazo cya nyuma kugira ngo dusoze ikiganiro cyacu ngira ngo ku mbuga nkoranyambaga byagiye bicaracara hari umuvuga butumwa reka mwe tumuvuga butumwa mama Charlene yagiranye ikibazo n'umugabo we baratandukana ku ruhande rwa vuga ibye n'undi ku ruhande rwa avuga ibyiwe nabo twamenye ngo bimeze gutyo kuko umwe ayavuga ibyiwe n'undi akavuga ibyo yuganirije umwe wumva ari mukuri n'undi yuganirije undi wumva ari mukuri hanyuma rero nk'umuvuga butumwa ufitanye ikibazo n'umugabo we yakagombye kujya imbere y'abantu akajya kwirirwa yigisha iby'ingo mu rugo rwe nabwo bitameze neza sinzi niba narenda kubisoma muri bibiliya kuko birimo ubundi baravuga ngo niba ufitanye ikibazo na mugenzi wawe mbere yo kujya gutanga ituro cyangwa se gutamba igitambo banza usubire wikiranure nawe hanyuma ujye gutamba igitambo wejejwe aho ni hamwe icya kabiri niba bibiliya iravuga ngo umuntu ukwiriye kuba umudiakoni umuntu ukwiriye kuba umushumba umuntu ukwiriye kuba umwepiskopi agomba kuba ari umugabo w'umugore umwe ubwo bivuze ngo agomba kuba ari n'umugore w'umugabo umwe ntabwo agomba kuba ari umudivorce sibyo agomba kuba ari umuntu kuko kamem ntabwo wajya kwigisha abandi cyo nawe udashoboye reka ngaruke gato kuri mama Charlene she's my best friend mama Charlene twaraganiriye twamenyanye ntazi ko umugabo we akina ariho mukundi inyigisho ze ndamushaka jyewe turaganira ndibuka ari n'umunsi twigeze guhagarara hano imbere y'igikari cya sawasawa muri commercial twahagaze nk'amasaha abiri turimo kuganira ku murimo w'Imana sinjya nganira amati kugewe ubu iki kibazo nakimbarije inyuma ya kamera sinakivuga kuko nanga umuntu wazanye ndakabwira mama Charlene ngo yakuvuze mbivugira aho na wazabibona turaganiriye tuza kugera rero ku by'umugabo ndamugashawe namenye uko umugabo wawakiriwe niba atanakijijwe wazamwegere nk'umukozi w'Imana ukamwigisha ukamusengera ndetse Imana yanabagirira neza ntabwo ari itegeko gena muhaga Imana yanabagirira neza mugasubirana ukamwerera imbuto kugeza igihe azakirizwa ni uzi ukuntu byaryoha ugiye ujya kubwiriza umugabo akwicaye iruhande agusapotinga wavugije amagati atera haleluya buri uzi msa numwiyemeraho niba namukomerekeje Imana imbabarire sa numwemeraho ntuziyo ndimo mvuga krema gatera haleluya nimita numva mbyibushye nimba numva muri gihe hiyongeremo ikindi kintu biragatsindwa n'uwiteka kubona wayo watangira ubuhamya n'abandi uwo mwararanya atagutangira ubuhamya agiye kunsubiza arambwira ngo mbabarira iryo jambo ntuzongera kurivuga ntuzongera no kugarura icyo kiganiro gye nawe turi kumwe okay nice ndireka ndavuga reka nzamusengera wenda bizaza ndongera tuvuga ku kintu cyo gukora ndambwashama amasharire narimo nihuta njya mu kazi ndamugira ntubundi ngiye kurangura amatisi hari hirya ni harumukira ndimo kudodera ibi nibi ndamubwira ntakosha nti wazaje tukicarana nka kwigira umushinga byibuze muri zira sponsorship ubona ugahita utangira amagashinga ku buryo ejo habaye n'impamvu ituma ubufasha buhagarara wow kwitunga ariko uzi kujya kubwiriza abantu bavuga ngo nibata muhita icyo ntari buze nuzi ikintu muhaninjero nuzi ikintu kishe bari abarozi muhando n'abandi n'abandi ni ukubwiriza bakurikiye indonye batabategera amatike y'indege batabaha amafaranga tarifu zabo batazitakubahirizwa ntibajyeyo ugasanga aguhaye promesse ariko kuko nahangaha yari afite y'inyungu akajya handa afite inyungu nyinshi ntindumva afite ishyaka ry'uko abakozi b'Imana twese tugira akazi tukajya tujya mu murimo w'Imana ariko dusize na business irimo yinjiza ku buryo uri bubwiriza uzi ngo abana banjye bariye minerivare ziri kavadi abana banjye barambaye imodoka nta essence nsaba ibintu byose wumva nyine uri comfortable arambwira ngo rega ntago twese twahamagariwe gukorera amafaranga ngo hari abahamagawe nyine bagakorera n'amafaranga bigakunda ngo ariko ntago ariko twese twahamagawe ndamubwira ngo ya sweetheart si ngombwa ko wicaramo ni kuko nange Eliane sinicaramo 24 hours ariko ndaza nkareba aho bigeze ngasimbuka nkajya no mu kazi niba umuntu amamagaye akambwira ati uzaze kutubwiriza igihe iki n'iki ntishyiramo karibira nkagenda cyangwa se nkanifatira na taxi voiture cyangwa se na moto ariko nkabanzi ngo ni ku giti cyanjye Imana yampaye umugisha mu busomera ahantu muri bibiliya handitse ngo nzaha umugisha imirimo y'amaboko yanyu ntabwo ari akanwa kacu yavuze izaha umugisha ni pe umunwa wo twarawudawunirodinze niko
ni mama sharire umuntu watwara udown road inze tuzi kuvuga pe nariko ntabwo bibiri imbira ngo izaho umugisha akanwa kacu ahubwo izaho umugisha imirimo y'amaboko yacu wanyemereye ukaza ati byo nuzongera kubimbwira ntabwo natuje naragenda komeza ndamwandikira tukajya duchatinga tukaganira kugera kuri finale byanze burundara namburoka ntabwo twashwanye sha mubeshye navuga ngo twarashwanye oya yaramburotse kuko naramustressaga nakubwiraga gukora no kwiyunga n'umugabo kugira ngo abwirize yuzuye hanyuma rero wakoze kubana ntarasoza mvuge no ku mugabo we umugabo we na waje mu itangazamakuru nkimubona namubonye bwa mbere ku isezerano mpita mpamagara nyiri ikinyamakuru isezerano muri iryo joro sa ineza ijoro nsanga yaryamye bwakiye mu gitondo namuhamagara turavugana ndambwira please kuki mwazanye papa Charles ne kuri cano koko kuki mwamushyize onoraine ese murabona rura rugo muri mu rujyana hehe nange mfite cano nakamutumiye ariko ntabwo nkeneye gutwika urugo rwa mugenzi wanje aho kugira ngo tubafashe biyunge oya ntinore sibura ati niko bimeze rero nahise mbwa ntima nimero za papa Charirene arazima nahise muhamagara nambwa papa Charire nitwa Evangeliste Eliane cyangwa se mama Mignone ati ndakuzi njya nkubona kuri social media ntindashaka kugusaba ikintu ndakwinginze va muri social media abanyamakuru ntubazi bo yes barimo baragufasha gushyira ukuri hanze kandi koko urumva nushyira ukuri hanze uri bubahoke ariko tekereza ibikomere uri muteza icyambere hari bari abana muri mu muhemukira ese ubakakanya mwakwiyunga na Emerita ni naho namenye izina rya Masharene n'undi nenze mu Masharene nago narinze Emerita papa Sharene ndamwinginga ndambwa ntugira abanyamakuru ongera kwita abantu ntugira cyane ongera kujyaho mbabarage duhure tuganire sha yarankundiye arazaza ni wanjye muri saro twanze no guhurira mu gasozi twahuriye wanjye muri saro nge n'umugabo turamwicaza turamuganiriza tumugira inama ndambwa giye nkwemere kubera mushiki wawe ari kumba bari ibintu bivemo tujya inama na mama Sharire ne bira bintu abireke naho nuvugira hakavugira murasenya umurimo w'Imana murasenya na bari abana ntacyo murikubaka ntacyo murimo kubaka finali mwarabibonye ubuse hari cyo bubatse mama Sharirene yarasenyutse papa Sharirene yarasenyutse kuko hari koti hagaze kuri papa Sharirene hari na koti hagaze kuri mama Sharirene hano hanze audience n'abafana ntabwo ari abakristo n'abafana n'umushumba arafana ahita avuga ati jewe ndi kuri koti yuyu buri munsi rero mpora mbabwira nti jewe sindi kuri koti ya mama Sharirene sindi no kuri koti ya papa Sharirene ndi kuri koti y'umurimo w'Imana twuba ku murimo w'Imana kurusha ibindi byose abyumviye najya numva icyo bitekereza nk'umugenzi wawe mukora ivuga butumwa ugenda ubwiriza afite ikibazo n'umugabo wiwe hanyuma rero Eliane reka tugushimire wakoze kubana natwe reka n'ubutaha nitugutumira uzemere ubutumire bwacu nabwira Ange umuntu umbwiye iryo jambo hari ikintu njya musubiza hari indirimbo ivuga ngo mvugutira kandi uncure inkamba zimvemo umpindura icyuma cyawe uhora ukoresha so niba ndi icyuma cy'Imana hari abantu bajya bambwira Eliane uko ufite cano yawe izi nyigisho duha wazishyize kuri cano yawe ahandi hose ukaba wanted tukajya tugusanga kuri cano yawe gusa ikana kwinjiriza jyewe mfite ahantu henshi ninjiriza ndakora nkaronka uwiteka nabishimiye cano izagezaho nabandi ntabwo jyewe ndu umucuruzi kuri YouTube ndu muvuga butumwa kuri YouTube rwose anytime ni hashaka za bari saa 5 z'ijoro umva ni ubita gushobakira no kunsanga iwanje igenza gusanga hune wakoze kubana natwe Eliane Imana igumugisha Imana ibamugisha namwe